Njye nabibonamo ikibazo, ariko ugiye ugahindura ibyo navuze "yes" ukavuga ko navuze "no", ubwo biba byahinduye isura. Aho niho nagira ikibazo. So, niko byagenze or what happened? Ntabwo twigeze duhindura icyo yavuze, ni uko tutakivuze mu Gifaransa ngira ngo cya nyacyo, kuko na message Utabisobanuye mu Kinyarwanda ngo gihwanye n'Igifaransa cyiza yavuze. Yavuze. Noneho Ushaka intambara z'ubusa kweri. Yes. Then? Hanyuma aza gusubiza, ndabyibuka hari ku cyumweru, ngira ngo hari nuko nari njyenyine, iyo mba ndi kumwe n'undi aba yarangiriye inama itari igisubizo natanze. Kuko naje mvuga nti: "Ntiwigeze utubwira ikosa twakoze ngo turikosore," kuko we yagaragazaga ko dukwiye gusubira kwiga Igifaransa. Kandi koko sinkizi, ariko abo dukorana bamwe baba bagerageje. Ngira ngo naho habaye kutumvikana na nyuma. Yes, ndisegura kuko ntari ku rwego wenda rwo gusubiza Ariko minisita. wiseguriraga iki? Ko nashubije minisita ndi umunyamakuru muri urwo buryo. Ayayayayaya. N'ubu ndacyasaba imbabazi. Oya, ntibishoboka. Ahubwo azagusaba imbabazi ari we, kuko ibi bya protocol, ibi iby'abajanisi ntabwo birimo protocol.